Uheruka utubwira ngo wahuye n'indaya zo kuri Hanisi, indaya zo kuri Hanisi. Ubundi izo ndaya bite kutazireka, waziretse? Burya ikintu cya mbere, indaya y'Umusomaliya, ewana, iraryoha man, iraryoha. Indaya y'Umusomaliya bya danger. Ushaka ukuramo inuza n'ikariso, yambare gutya ugeze ku mutwe. N'ibyakazi. Sha, ibyo ni ibyawe rwose bro, ibyo ni ibyawe. Ubwo niba utikontoroye birakureba. Ni utikontorora nuragenda uyirongore, iyo ndaya yagukuraho umusatsi, yagucibya, ibyo ni ibyawe, ntabwo biba bibareba bro. Wahuye n'umuzungu se? Umuzungu? Eh. Ah, abazungu inaha barahenze. Umuzungu abagura nkangahe? Umuzungu inaha udafite imitwaro nka 50 yawe. Ku muzungu? Ku muzungu, ubwo ni ugereranyije n'amanyarwanda 150,000 by'amanyarwanda. So nongeye kugusuhuza kandi ngo wahe ikaze wowe ukurikiye Giro Empire, Giro Empire. Nguhaye ikaze rwose. Ubu ngubu turacyari muri wa murwa wa Kampala, turacyari kugenda tubereka utuntu twinshi cyane, twinshi cyane. Ubu ngubu turi kumwe n'umuhungu wacu Ivan, mbega mumaze kumumenyera kuko amaze iminsi nyine abaganiza, bakubita story za Kampala, ko uyu muniga yiberaga mu Nyamirambo mu Biryogo, niyo mpamvu aba ari umuntu usobanukiwe umujyi, arawucakaza, arawucakaza. So Ivan, umeze fresh? Meze fresh bro. Kampala yanyu se ngo iki? Eh, Kampala se, Kampala nyine ni za hustle, za hustle zidashira. Ni za hustle zidashira. None se aka kagofero noneho wakubisemo ni bwoko ki? Ingofero se? Eh. Buriya ingofero irahenda utagira ngo izi, ah, irahenda man, ingofero irahenda bro. Ni bwoko ki? Ingofero se? Eh. Ase ntuyireba man, ni exo bro. Exo? Exo. Izi ngofero zirahenda man, ntabwo zambarwa n'abantu bose. Ubwo iva he? Eh? Iva he? Yeee, iyi ngiyi se? Ah. Iyi niyo mu Bushinwa bro. Niyo muri China? Ubwo urumva se atari pirate, atari Ah, ah. igikorano nyine? Aya, buriya twebwe twiba twarigereyeyo. Mwigira ku ruganda? Twe tuba twirigiye ku ruganda. Okay. Ah. Ivan, none se Kampala nyine nyimazemo iminsi, ariko ndimo ndabona ibintu biba biri kuncanga. Ubundi Kampala kugira ngo ingendekere neza bizagenda bite? Sa bro, rero Kampala man, si wenyine icanga, ni abantu benshi irabacanga man. Irabacanga, ariko nyine iyo ufite umutwe burya ntabwo ijya gucanga Kampala. So, Kampala, ubuzima bwa Kampala serious ntabwo bworoshye. Maze kubona yuko ibintu bigoranye, gusa nyine nanone bamwe bakambwira ngo biraryoshye, ibindi abandi ngo ni hatari. Ubundi wowe ushyize muri rusange ukareba Kampala na Kigali, ahantu ubuzima bworoshye byibuza ni hehe? Kampala, uzi dore impamvu umuntu uri i Kigali ubuzima bushobora kuba bumworoheye. Burya iyo uri iwanyu uba uri iwanyu bro, kuko nimba nation zawe ari nka Nyamirambo cyangwa se za Remera cyangwa se za Kicukiro, ariko mu rugo iwanyu bwite ari nka za Ngororero, za Nyamasheke, ahangaha zirikora, ukatuhamagara iwanyu, ukatuhamagara umukecuru uti: "Mere byanze byanze," akagutwika 300 ukitahira. Ubwo ni ukuvuga ngo akantu hano turi kubarusha ni uko uba uri iwanyu. Eee, uba uri iwanyu, ariko ahangaha impamvu twebwe ubuzima bushobora kukugoramo, man, ntabwo aba ari iwanyu, burya kwambuka umupaka ni ikindi kindi. Okay, sawa. Noneho ubushize duheruka rero, sasa duheruka utubwira ngo wahuye n'indaya zo kuri Hanisi, indaya zo kuri Hanisi. Ubundi izo ndaya bite kutazireka, waziretse? Bro, indaya naraziretse. Kuko umunsi wa mbere njyewe, nk'uko nabikubwiye, umunsi wa mbere ndurongora indaya, ndongora indaya. Iki cyatumye managura. Warasibanganye? Yeee, mana nyagasani, bananga indaya. Man, ngiye kuva indaya yankuramo imyenda ntazi uburyo yayinkuyemo, yinkisanga ndyamye hanze hasi kuri sima. Nambaye boxer, cyo nibuka cyo n'igitenge nambaye kugira umanuke mu muhanda. Igitenge? Eh. Wambaye igitenge? Nambaye igitenge shumi. Kandi waje wambaye? Nambaye imyenda nakubona nakacitse ku mwenda barakajyanye, natanye igitenge nabwo indangenzi yari ngiriye impuhwe. Niyo yaguhaye igitenge? Niyo yambaye igitenge, manuka muri kaburimbo. Abantu cabyihoreye, ubuzima bw'indahanga ni danger man. Ubuzima bwa Kampala ko numva ari hatari, ariko buriya nanone indaya ntabwo zijya zitandukana. Buriya ngo icyaro cyose cyitwa icyaro, n'indaya aho yaba ari, aho yaba iri aho ariho hose ishobora kuba yitwa indaya. We n'indaya yo muri Amerika ishobora kuba. Itandukanye n'indaya yo muri Afurika. Njye indaya zose njye nakimaze kubona, indaya zose ni zimwe. Mbese nta ndaya z'abazungu zibi, nta cyangwa indaya z'Abasomaliya, ariko zose undi n'uzagana wese azakubwira ati indaya ni urundi rwego. Ni indaya y'Umusomali, sindabona indaya y'Umusomaliya. Wakubwira ukuntu iryoha. Oya se. Indaya y'Umusomaliya. Indaya y'Umusomaliya iraryoha. Eh bro, nuko ari ibintu nyine umuntu aba atakwihishira. Ariko shumi, burya ikintu cya mbere, indaya y'Umusomaliya ewana iraryoha man, iraryoha indaya y'Umusomaliya bya danger. Sha, ibintu ni hatari. Ni hatari. Ko numva watembereye? Eh, nawe ntabwo ari ugutembera, ariko kuva icyo gihe ntabwo nasubira mu nda, narabiretse. Wahuye n'umuzungu se? Umuzungu? Eh. Ah, abazungu inaha barahenze. Umuzungu abagura angahe? Umuzungu inaha udafite imitwaro nka 50 yawe. Ku muzungu? Ku muzungu, ubwo ni ugereranyije n'amanyarwanda 150,000 by'amanyarwanda. Guhura n'umuzungu? Guhura n'umuzungu. Hari boromani, hari ahantu hari akabari k'abazungu. Wowe wishyuramo, uragenda ukishyura, ukigera kuri nuza ku nyine mu ibara mo imbere urishyura, ahasigaye ukagenda ugachoosinga indaya ushaka wishyura. Noneho ejo hari umuntu wampaye story, arambwira ngo hari ahantu bita na Tete ngo habe indaya ngo kuri stage ngo aba yambaye ubusa, buri ngo aseriva yambaye ubusa. Ahantu uri? Ndahazi man, ndahazi. Ahubwo nawe bwa mbere nahabonye mbanza kwikanga. Oya. Noneho nanjye urabona ikiba mu Rwanda aba nyine udusoni soni n'iki n'iki, nageze mbanza kwikanga ati jya. Ariko nanone no mu Rwanda hari akabari k'ibanga bigeze gufatamo abakobwa b'indaya baseriva bambaye ubusa, babandi baba batoranyije ba danger. Ariko sha, numvise ibya Nateteho numva ni hatari. Inaha byo man, ibyo nabyo ni danger, kuko hano ubuzima bw'ahangaha n'abayobozi ntabwo babikurikirana cyane, ntabwo babyinjiramo, ntabwo babyinjiramo. Ibyo ntabwo babiri. Reka reka, nushaka ukuramo inuza n'ikariso yambare gutya ugeze ku mutwe. N'ibyakazi. Sha, ibyo ni ibyawe rwose bro, ibyo ni ibyawe. Ubwo niba utikontoreye birakwiye. Niba utikontorora n'uragenda uyirongore iyo ndaya, yagukuraho umusatsi, yagucibya, ibyo ni ibyawe, ntabwo biba bibareba bro, ntabwo biba bibareba. Sha, urumva Kampala, ibya Kampala bigoranye, ibya Kampala biragoranye. Gusa nyine indaya tuzigabanye, dushake udufaranga tuzasubire mu cyaro. Nese ubwo urumva twazaba inaha paka tuzatura se? Bro, ni ukugabanya inda, ariko burya reka ngo njye ni n'abamwe ngira n'abantu inama yo kuva icyo gihe sinongera gukora ibyo bintu. Urumva, ntabwo nongera gukora ibyo bintu. Niyo mpamvu najya n'umuntu uwo ari we wese nkamugira inama ati man bro, aho uri hose inda uyireke, kuko inda nta keza kayo. So bwira bano bantu baje inaha, gutaha byananiye. Erega tugomba no gutaha, tukajya tujya kubaka urwatubyaye. Nese ubu amaboko yacu aba akeneye mu gihugu. Gira ikintu ubwira bano bantu nabonye banegekariye inaha. Nubwo bano babire barenze uruhombero, ariko njye inama nabagira, man bro, ino stuff barimo man babipowe tu, kuko ntabwo wambwira ngo urabyuka mu gitondo unywa akanyanga urungura, ntabwo ushobora kuzataha. Ishwe. Reka reka, ntabwo bishoboka. Nabagira inama man yo kugira gute, yo guhindura ubwonko, tugashaka amafaranga yo gutaha bro, kuko kugira ngo uzasarire inaha wagenda ugasarira iwanyu bro, wagenda ugasarira iwanyu. Uko biri. Nabagira inama yo kubipoa po, bakabipoa bya danger, ahubwo byane noneho n'umuntu kuryama aravuga ati wa mujama yarahindutse. So guys, nk'uko mubibona, murabona yuko isi irirukanka kandi ubuzima buranahinduka. Uko umwaka ugenda undi uza, ubuzima burahinduka.